dusenga Imana hanyuma dutangire. Kanangire ubwo turaza gukomeza. Mwami mwiza, ngushimiye ko duhaye amahirwe kugira ngo muhakweho. Mwami, ntabwo kukuvugira ari kuba igitangaza cyangwa gushaka ibyubahiro mu bantu. Byaba mwami ari nko gufata ubusa mwami bugakenera icyubahiro ku bundi busa, kubera ko turi abantu nyine bafite inyama n'amaraso bapfa. Mwami bari baguye mu cyaha, nta kintu cyacu na kimwe kigikora neza uko cyari gukora tuba tutaraguye. Ni ubupfu ushakira icyubahiro ku bandi bantu bameze nkawe. Niyo mpamvu rero ngusaba mwami ngo nunguke cyane nsangira n'abavandimwe ibyo mbabwira byawe biri mu byanditswe byera. Ariko mwami nabo nibice mu gutwi kumwe ngo bisohokere mu kundi, ahubwo mwami bishinga imizi muri bamwe byera imbuto 100, abandi 20, abandi 30. Hashobora kuba harimo umuntu mwami utekereza ko gukizwa ari ukubatizwa, gukizwa ari ukureka ingeso mbi, nubwo rwose ukijwa zireka, ariko akaba akibeshya ko gukizwa ari ukureka ingeso mbi pase. Undi agatekereza ko gukizwa ari ugushaka ukuntu wihuza n'iby'Imana ku cyumweru ukajya upostinga iby'indirimbo ziterwa Imana. Oya mwami, uwo rero nawe yaba arimo, ndakwinginga kugira ngo ube wamukura mu rupfu mugeze mu bugingo mwami, asobanukirwa ibyo gukizwa ibyo ari byo, n'uburyo ukijwa wavuye mu rupfu agiye mu bugingo, ahawe ubugingo buhoraho rimwe kugeza iteka ryose, abaye wera n'umuziranenge mu maso y'Imana. Ndagusaba mwami ngo ibyo tujya twiga byose ari icyo bijya byitsaho, kandi umusaruro wabyo ujya uba uwo nguwo. Urakoze, bane natwe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Bavandimwe rero, nk'uko mwabibonye kuri message twasangije kuri groupe, twavuze ko turi bwige tukibanda ku murongo dusanga mu rwandiko rwa mbere Pawulo avugiwe na Mwuka Wera yandikiye itorero ry'ahantu hita i Korinto. Aho hantu n'ubu hariho, mugende kuri Google murahabona. Ni ahantu hariho kuri map y'isi, wabibona ku ikarita y'isi. Rero Kristo amaze kuva mu isi agasiga intumwa ze yarazibwiye ko ngo Mwuka Wera azaza yende ku bya Kristo abizibwire, nazo zibisangiza itorero ry'Imana. Ubwo nibwo bwa mbere nyine cyangwa iyobokamana yari igiye kumenywa mu buryo buruta ubwo yari isanzwe izwi mu bindi binyejana byatambutse. Iyo ibyanditswe byera bivuga ngo mu Baheburayo 8 ngo isezerano rishya ngo ni ryiza kurusha iryabanje, biba bisobanura ikintu gikomeye. Biba bivuze ko hari ibyiza byabonetse mu isezerano rishya bitari biri mu isezerano rya kera. Si uko ubutumwa bwiza bwahindutse. Ubutumwa bwiza Aburahamu yizeye ni kimwe n'ubwo Henoke yizeye, uwo Bibiliya ivuga ngo wa 7 uhereye kuri Adamu. Nibwo butumwa bwiza Abeli yizeye. Murabizi mu Baheburayo 11 harimo list y'intwari zo kwizera. Mu ndimi z'amahanga babyita Hall of Fame, urukuta babambaho abastari b'Imana. Mu Baheburayo 11 niho ruri. Ibyo bizeraga byari bimwe, ubutumwa bwiza bizeraga bwari bumwe, ariko icyahindutse isezerano rishya rije, cyangwa umunsi dutangira kubara kuri rimwe. Uyu munsi buri muntu uraha afite umwaka yavukiyemo. Abantu benshi bazacirwa urubanza n'imyaka bavukiyemo, kubera ko umuntu utazizera Kristo Bibiliya ivuga, urugero yaravutse nko muri 1995, Imana izamubaza iti sesha, iyo wumvaga bakubwira ngo wavutse muri 1995 watekereza ko ari 1995 uhereye ryari? Kumbe iyo tuvuga ngo duhana rendezvous cyangwa tugashyiraho amatariki y'ubukwe cyangwa tugashyiraho amatariki y'iminsi y'amavuko,
cyangwa tugashyiraho amatariki tubara n'imyaka, byose tubibara tubihereye aho Kristo yaziye mu isi. Ni ukuvuga ngo wavutse 95 wenda ku itariki 5 z'ukwa gatatu, ni ukuvuga ngo yavutse ku munsi wa gatatu w'ukwezi kwa gatanu nyuma y'imyaka 1995 Kristo aje mu isi, kuko rimwe yatangiye kubarwa Kristo aje mu isi. Niyo mpamvu babyita BC na AD. BC ni before Christ, AD nyine ni mu ndimi z'ikilatini ariko bisobanuye mu mwaka w'umwami, Anno Domini, mu mwaka w'umwami. So yo rero uvuze ngo mfite imyaka 12, bivuze ngo wavutse mu 2000 wenda n'icyenda. Okay, oya, iyo uvuze ngo wenda mfite imyaka 30, bivuze ngo wavutse muri 1993. Bisobanuye iki? Bisobanuye ko wavutse hashize imyaka 1993 Kristo aje ku isi. Iyo uhaye umuntu randevu ukamubwira uti reka tuzahure ejo saa 4, ejo ku itariki tuvuge 4 cyangwa 5, tuzahure ku itariki 5 z'ukwezi kwa 7 saa 4, uvuga uti tuzahure ku isaha ya 4 ku munsi wa 5 w'ukwezi kwa 7 nyuma y'imyaka 2023 Kristo aje mu isi. Rero nyine iburyo n'ibumoso ibimenyetso by'umwami wacu ko yaje ku isi birahari. Rero nari mvuze ngo isezerano rishya umwihariko rifite nuko muri ryo nyine ibyavugwaga kera ari amarenga byaratomowe noneho. Murabizi muri Petero wa mbere igice cya mbere haravuga ngo abahanuzi bahanuye ibyako gakiza ngo babishimikiye ngo ariko bamenye ko batabyiyerekewe. Petero wa mbere 1:10 kumanuka, ngo ko ahubwo babyerekewe abazaza nyuma bakizera. Hari ibintu bitari bisobanutse kuri bo ariko byaje kubona umucyo wuzuye mu isezerano rishyashya. Isezerano rishyashya rero umwihariko waryo nuko ryo nyine rizana ibintu bitomoye. Ibyari mu bishushanyo n'ibimenyetso, ibyari mu isanduku y'isezerano, Bibiliya ivuga ko cyari ikimenyetso cy'umubiri wa Kristo. Ibyari mu Balewi bazaga gutamba ibyo batambaga, ibyo byose byari mu buryo bwinshi n'inshuro nyinshi zitandukanye. Mu isezerano rishya biza noneho bitomoye umubiri wabyo, bireka kuba ibishushanyo bikazana umubiri wabyo. Rero muri ibyo hano mu Bakorinto ba mbere 15 turi busome tubonamo kimwe mu kintu mu isezerano rya kera cyari cyaragiye kivugwa ariko ari ubwiru buhishe, cyarangiza kigatomorwa, aricyo cyitwa umuzuko w'abapfuye. No mu isezerano rya kera umuzuko wari urimo. Imana ivuga ngo ni Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, kandi baramaze gupfa. Kristo bigaragara ko muri Matayo akavuga ngo byavugaga ko bakiriho, byavuga ko uwapfuye biba bitarangiye, bariho ku Mana. Murabyumva bavandimwe? Tukabona nanone Yona ajya mu nda y'ifi akamara iminsi 3 akazuka. Ibyo nanone bikaba ari byaratungaga agatoki, ari amarenga yacibwaga yuko hariho umuzuko. Tukabona Yosefu ategeka ko amagufwa ye bayimukana, ukaba wakwibaza uti se cyangwa Aburahamu agura ahantu azashyingura umugore we. Ukabona ko ibyo bintu cyatumaga ba Aburahamu bakomera ku hantu bashyingura uwabo. Yosefu avuga ngo bazimukana amagufwa ye batazayasiga. Ukabona ko icyabiteraga ari uko aba bantu babaga bazi umuzuko, bazi ko itimataza bifite icyo bivuze, umuntu agomba kuzazuka reka mushyingura heza, bakavuga batereka mushyingura ahantu runaka ari hazazukira. Murabyumva? So ba Aburahamu bande bose bari bazi uwo muzuko, ariko igitandukanye uwo muzuko wagaragaraga mu bishushanyo n'ibimenyetso mu isezerano rya kera, ariko noneho mu isezerano rishya uratomorwa. Ubumenyi kuri byo uratomorwa, biratomoye. Paul rero amaze kuza mu isezerano rishya nk'umwe wahawe inshingano zo kuba umwigisha w'isezerano rishya, yarabivuze mu Bakorinto ba 2:3 aravuga ngo Imana ishimwe ko yaduhaye kuba abigisha b'isezerano rishya riruta kure isezerano rya kera. Aje Paul avuga ku cy'umuzuko rero. Agiye gusoza rero avuga ku muzuko, iki gice wenda tuzashaka ukuntu tuzige nk'inyigisho nibura niyo twakiga inyigisho 20 kuko gifite ubukire buteye ubwoba.
ni igice cyatuma umwana w'Imana abaho ikintu abandi batinya bose, ikintu gituma abantu bagerageza kwirinda batinya ijoro, urupfu. Umwana w'Imana yabaho agitinyuka, ndetse n'utarizera yakwizera akamenya uburyo Kristo yaje guhindura urupfu ubusa. Rero Paul arimo agerageza kwigisha iby'umuzuko hano mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 15 avuga ibi bintu ngiye gusoma. Mwibuke ukuntu nagiye mbyerekana, nagiye mera ko isezerano rya kera ukuri kose twizera ko ariko arahishuwe, ariko kugahishurwa mu buryo budatomoye. Isezerano rishya mu buryo butomoye ni naho risumbira irya mbere. Noneho rero kimwe mu cyari cyaragiye gihishurwa mu isezerano rya kera cyari umuzuko w'abapfuye. Natanze ingero, nanga ko ubwo Yosefu yavuga ngo amagufwa ye bazayimukane batazapfa kuyataho biboneye, byagaragaza ko yemera umuzuko. Ubwo Aburahamu yaguraga aho gushyingura umugore we, byatungaga urutoki ko azi ko iyo umuntu apfuye biba bitarangiye. Aho Imana yivugira ngo ni Imana ya Yakobo na Isaka na Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, Kristo abikoresha muri Matayo 22 avuga ko ibyo ari gihamya cy'uko umuzuko uhari, kuko Imana si y'abapfuye, Imana ni y'abariho. Avuga ko bariho ku Mana nubwo batakiri mu mubiri, bariho ku Mana igihe kizagera imibiri yabo ikazuka ikabana na roho zabo. Rero tugeze mu isezerano rishya, rero nk'uko nyiri isezerano rishya ariko riteye ritomora ibintu noneho ariho byerurira nyine. Reka mbahe nk'urugero ku gutsindishirizwa n'ubuntu bw'Imana kubwo kwizera, kuko umuntu yatumbiriye Kristo akamwizera. Mu isezerano rya kera bigaragazwa no kumanika inzoka mu butayu mu Kubara 21, wayireba ingaruka zakugezeho kubera icyaha zikavaho. Abisirayeli inzoka zari zabariye kubera ari urubanza Imana yabacire kuko bayicumuyeho. Urebye ya nzoka Mose yahanitse agakira, Kristo aje ati nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, byari igishushanyo cy'uko nzaza namanikwa ku musaraba ndi ikivume nk'uko inzoka ariyo kivume muri Edeni, umbonye agakizwa. Rero nashaka kubereka ubwo rero twimutse tuvuye mu isezerano rya kera tuje muri shyashya, turebe iki kintu rero Paul yavuze noneho ku muzuko mu buryo butomoye. Nicyo nshaka ngo rero twigeho uyu munsi. Mu Bakorinto wa mbere 15 haravuga ngo umurongo, ndahera ku murongo wa 56. Reka mbere kuri 54. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora, uwo mubiri wambaye, uyu mubiri nambaye ubora. Uwo nguwo urwara igisebe nyine ukabora, bigasaba kwishyiraho umuti ukaza. Nimukabishakire kurega abavandimwe. Nubona warwaye igisebe ukabona cyaboze, bigasaba ko cyoza kugira ngo gikire, ni ikimenyetso cy'uko ufite umubiri uri capable kubora. Ibyo bintu nukina umupira urwara rukavamo warukuraho wareba kumva haranuka, ni ikimenyetso nyine cy'uko wambaye umubiri ubora. Nimukajye kure, nujya uzamara iminsi 2 utiboroshe uzumva uko bimeze. Ni ikimenyetso cy'uko imibiri yacu ari imibiri ubora, yinjiwemo no kubora kubera icyaha. Nimukajye kure bavandimwe. Iyo tubwira abantu ubutumwa bwiza twabwira ati rero hari Imana yatanze igisubizo cyo kubora k'umuntu, yatanze umuti w'ibintu wakwizera mu mutima wawe, muri roho yawe, ukaba uzi neza ko umubiri wawe ufite ibyiringiro by'uko igihe uzapfa uzazukira kutabora, uzambika ubwiza, ukabaho iteka ryose roho n'umubiri wawe. Niyo mpamvu byitwa kuzuka. Ntabwo byakwitwa kuzuka atari wa mubiri ugaruka. Kuzuka urumva ni icyapfuye cyongera kikagaruka. Naho ari umubiri mushya wonyine ubwawo, ntabwo kuko aba ari ukuzuka. Nta nubwo ari byo byabinejeje. Ariko ikinejeje no kumenya ko uyu mubiri wanjye ufite intege nke, uyu mubiri wanjye ubora. Imana yatanze uburyo umuntu yaba hano ku isi yizera ukuri k'ubutumwa bwiza turi burebe, akaba azi neza ko uyu mubiri w'urwara, aya maso, abantu barabyoroheje, abantu bambaye amarinete bose, twasengera abarwayi bo ntitubasengere. Ntabwo ari byo. Nyine ni uburwayi, ni ingaruka z'icyaha. Reka rero turebe Paul ukuntu avuga ashaka guha icyizere abana b'Imana. Ngo ariko uyobora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumuzwe no kunesha. Mwumve bavandimwe, hari umunsi
urupfu narwo ruzapfa, ruzamirwa rwa rundi aha ni ibitangaza, rwa rundi rutuma abaperezida baca mu muhanda bahagaritse izindi modoka. Mujya mutekereza ko ari iki? Nubona nawe baguhaye kuba perezida wakora ibirushijeho. Ubu nyine tubaho muri mini zacu, tukirinda, tukiborosa, tukoga, tukirinda nyine kujya mu muhanda ngo imodoka zitatugonga, ariko nawe waguha ibyo abaperezida baba bafite, nawe wabimenya ko ibyiringiro byawe ni aho biherereye. Uramutse uri umuntu utarizera, nawe wakwirinda birenze ukwemera. Kubera iki? Bibiliya igaragaza ko abantu bose nyuma y'uko icyaha kitugezemo twagiye mu bubata bwo gutinya urupfu. Nicyo cyazanye Kristo, ni ukugira ngo aze gukiza ababaga mu bubata bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose. Agakiza nuko Imana ikagaragaza, nuko Mwuka Wera agahishura mu byanditswe byera, agaragaza ko atari gusa amakuru umenya, ahubwo ari n'ikintu cyiza kugutabara, kuguha ihumure ry'iteka. Wumva amagambo akoreshwa ngo ihumure ry'iteka, agakiza nuko kagereranywa, ubundi hakaza gukiza ababaga mu bwoba bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose, akabaho kuza gukura abari mu gihugu cy'urupfu, mu gicucu cy'urupfu. Mutekereze nyine nuko Umwuka Wera yashimye guhishura agakiza. Bigaragara ko nyine umuntu ari kuva icyaha kinjira mu isi, umuntu yinjiye mu kaga gakomeye ku buryo akeneye guhabwa ihumure ry'iteka ryose, ku buryo yinjiye mu kubaho atinya urupfu. Rero umuzuko, ibyanditswe byera bivuga, biba bishaka guhereza abizeye b'ukuri ndetse n'utizera amenya ibyo ahomba atarimo gushyikira biri mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Muri byo rero harimo uyu muzuko. Rero nanjye kwasomera mu Baheburayo mbabwira ko Bibiliya igaragaza ko Kristo cyamuzanye ngo abone uko abatura bahoze mu bubata bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose. Mwumva icyazanye umwami w'abami, ngo icyamuzanye akambara umubiri, akabaho atica amategeko mu migirire ariko no mu mimerere. Ibyo bintu biratandukanye. Twebwe nta munsi n'umwe mu mimerere yacu twabaho twuza amategeko y'Imana. Nyine muri kamere yacu ntibishoboka. N'uwo amaze kwizera, niyo mpamvu tuvuga ko Imana yakira ibyo tuyikorera ku bwa Kristo Yesu. Naho avuyemo, n'igihe wamaze kwizera, ibyo ukorera Imana biba bifite inenge ihagije yatuma urimbuka Imana ibirebyeho. Rero Kristo yabaye uwera mu mimerere no mu migirire. Mu byumve, mu mikorere nta cyaha na kimwe yakoze, ariko n'imbere muri we nta cyaha na kimwe kigeze kimubamo cyangwa gitekeye cyangwa cyifuza. Rero kimwe mu cyo yadusingiriye ni iki ngiki twasomye mu Bakorinto wa mbere 15, ariho ndi bwibande. Havuga ngo, mwumve bavandimwe, ngo 54 haravuga ngo yararimo avuga iby'umuzuko, avuga kimwe mu gihamya cy'ibyiza Kristo yadusingiriye. Aravuga ngo ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Mwumva uyu murongo urimo uvuga ko hari igihe kizagera urupfu rukagotomerwa, urupfu rugafatwa mu mashingu rukicwa. Uyu murongo avuze ngo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha, igitangaje riri mu isezerano rya kera. Mu byumve bavandimwe, Yesaya 25:8, Yesaya yahanuye ibyo kuza kwa Kristo. Murabizi, aravuga ngo umwari yatubyariye, ngo umwana yatuvukiye. Kuri Noheli birirwa babiserebura batazi icyo bisobanuye. Abantu bazi ko ari umunsi wo kurya ubuzima, aho bakamenye ko ari umunsi wo kubona umucunguzi. Bazi ko ari umunsi wo kujya kurara mu kabari no gukora ibitaramo bikomeye by'ababyutsa amarari yabo. Satani ni mubi, yashimusa uriya munsi. Ariko ndashaka kubereka Yesaya yahanuye ibyo bintu mu isezerano rya kera. Ahanura kuvuka kwa Kristo, ahanura ko azakomoka kuri Dawidi, ahanura ko azaza n'urupfu azapfa, n'uburyo urupfu rwazaba ari igihano kiduhesha amahoro kiri kuri we. Arangije ahanura ko urupfu azapfa, usibye nuko azaba ari n'urupfu Imana imusutseho, aho birivuga ngo byanejeje Imana kumushenjagura 53:10. Ariko si yanahagararaho, ahanura n'iby'umuzuko.
aribyo turimo tubona hano, avuga ngo urupfu rumizwe no kunesha, ngo urupfu rumizwe no kunesha. Arangije arakomeza rero, wa rupfu we kunesha kwawe kurihe? Wa rupfu we urubore rwawe rurihe? Ibyaha nibyo rubore rw'urupfu, kandi imbaraga z'ibyaha ni amategeko. Ariko Imana ishimwe kuko iduha kunesha kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Bavandimwe rero ndagira ngo turebere ijambo ariryo dutindaho. Ndimo nanga nk'ibuye ry'ifatizo kugira ngo mwumve aho biva, hanyuma turebe. Hano hari umwanzi. Bibiliya igereranya n'umwami. Twabisomye mu Maheburayo 15 ngo Kristo yaje ngo gutabara ababaga mu bubata bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose. Ni ukuvuga ngo urupfu rwari ku gakanu k'umwana w'umuntu. Mubyumve bavandimwe, ndagira ngo mujye mubyumva. Nujya uvuga ngo Kristo yarampfiriye, ujye wumva icyo bivuze. Ko nawe uzapfa, kanabizeye bapfa. Ko na ba Paul wanditse yamaze gupfa ubu yashyinguwe. Ko Lazaro wazutse yongeye agapfa. Iyo uvuga ngo Kristo yaragupfiriye usobanuye iki? Tuba tugomba kwicara tukitonda nk'umuntu ugaburira umwana ifi harimo yamaho, ukabanza ugatoramo amaho, ugatoranya kugeza igihe umutamikiye. Turimo turabona rero hano Paul avuga ikintu gikomeye. Aravuga ngo hari umuzuko uhari. Uwo muzuko impamvu ushoboka ngo ni ukubera yuko Imana izaza iduha kunesha kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Kuri 54 twavuze ngo urupfu rumizwe no kunesha. Noneho uko kunesha kumira urupfu kuri 54 Bibiliya ivuze ko gukomoka kuri Kristo. Reka mbasomere 54 avuga ngo urupfu rumizwe no kunesha. Noneho tujye kuri 57, ariko Imana ishimwe iduha kunesha kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Okay. Reka turebe ko kunesha kumira urupfu kandi kukaba ari ukunesha duhabwa. Uko kunesha kukaba ari ukuneshwa gukwiye gushimirwa Imana. Kubera iki? Kubwa Yesu Kristo. Ndagira ngo tujyane neza. Ni ukwiye kunesha kumira urupfu ku bwacu, kubw'abantu bamwe. Mvuga bamwe ku mpamvu z'uko mbizi. Hari abantu badafite uko kunesha. Bavandimwe ndagira ngo mujye mutega amatwi mwumve. Iyo tuvuga ubukristo, iyo tuvuga gukizwa, iyo tuvuga kuba uwera n'umuziranenge, tujye tugerageza kubimanura bive gusa muri statements twivugaho, reka tubibyaze umusaruro, tubinyunyuzeho. Nyine tubyinjoyinge, byinjire mu musokoro, tubyumve. Tugera aho dutinyuka urupfu. Kandi atari ukwigirisha, atari ukuvuga ngo ni imbere y'abantu. Reka mbabwire kuko nizeye, kandi kuko warizeye, ariko ubizi neza ko iyo ubonye ahantu hari ikintu gishobora kuganisha ku rupfu, uhimuka, uhahunga, ukavuga uti uramenye izo nzira sinzongera kuzicamo. Ubu nyamunumva abavandimwe bavuga, abantu twajyaga tugataka bavuga ngo cyangwa umumotari mujyana akavuga ngo hagati ya Kabuga no kuri 12 ngo haba ingusho, ngo cyangwa ngo uyu muhanda uyu n'uyu ngo bame ingusho, ngo nuhagera witonde. Ugasanga abantu barahamutse umuhanda kubera iki? Kubera gutinya urupfu. Usanga hari abantu badashobora gutura hafi y'ahantu hari irimbi. Na benshi mu bantu ugasanga yanatinyuka kujya kureba mu isura y'umuntu w'iwabo wapfuye bagiye kumushyingura, kubera ko avuga ngo uramenye iyo sura itansigaramo. Kandi ubwo ni umuntu babanaga bararanaga, iyo sura itansigaramo. Urumva icyo cyoba? Yaje gukiza ababaga mu bata bo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose. Uru rupfu ugukunesha kurumira duhabwa tubikuye kuri Kristo, tukabishimira Imana, ni bwoko ki? Bigenda bite? Ndashaka rero guhera inyuma kuri 56 haravuga ngo ibyaha nibyo rubori rw'urupfu. Mwumve bavandimwe, ngo kandi imbaraga z'ibyaha ni amategeko. Mwumve ngo ibyaha nibyo rubori rw'urupfu, kandi imbaraga z'ibyaha ni amategeko. Reka turebe uru rupfu ruzamirwa kandi rumirwa no kunesha guturuka kuri Kristo, Imana ikaba ari ihabwa ishimwe. Mwumve bavandimwe, ngo urubori rw'urupfu ni ibyaha. Mureke mbabwire, mutega amatwi. Urubori ni iki? Urubori ni ikintu
kigize uruyuki cyangwa ivubi ari nacyo giteza uburibwe muri wowe. Ni ukuvuga ngo iyo ivubi rikuriye ntabwo riba ripfuye, riragenda rigakomeza rikabaho, ariko hari icyo rigusigamo gisigara kigukorogoshora. Ni ukuvuga ngo uburibwe, ubukare, murabyumva bavandimwe, iterabwoba ry'urupfu rikomoka mu kubera ko rukomoka ku cyaha. Reka musubiremo ibyo bintu. Ikintu gituma urupfu rutera ubwoba, ikintu gituma ibihugu birata, mu byumve, umuntu wese wavutse avukana ubwoba bw'urupfu. Ibyo bintu mbabwira ntago abafite abana muzarebe. Ikintu cyose kiza gituma urupfu rubiha, urupfu bwarwo sicyo cyakabaye ari ikibazo. Oya, ega hari inyungu nyinshi ziri mu gupfa. None se reka mbabaza, ni muzi ko umuntu ufite ibibazo byamurenze umuti wa nyuma yitabaza ari ugupfa? Babandi biyahura badafite ibindi byiringiro birenze ibyaha ku mubiri. Kubera iki se urupfu ari rwo bahungiramo? Kubera iki umuntu wese w'umunyagitugu, mwarabibonye Labani akanga Yakobo, cyangwa n'abami bagiye babaho hirya no hino, n'ibyihebe, ikintu cya nyuma bafite, indwara ya nyuma bitwaza yo kugira ngo batere ubwoba abantu, ni urupfu. Ni iki kintu kiri mu rupfu kidasanzwe? Kuki abantu batareba inyungu ziri mu rupfu? Kuba uruhutse imiruho yawe, kuba utazongera kugira ikibazo cyo kuvuga ngo ndajya mu muhanda ajye muri ambutiyaje mbura uko ngeraho njya, kuba udafite ikibazo cyo kugira ngo vote narya ne ahari ejo nawe urara ngo uhangayike uri bitotsi, kuba udafite ikibazo cyo kuvuga ngo ahari nazarwara indwara runaka ikanyica. Ni iki kintu kiri mu rupfu? Kuki tudatinya gusinzira ahubwo tubishakisha? Ikibitera, hari ikintu kizana urupfu kirugira rubi cyane, aricyo Bibiliya yise ngo urubori rw'urupfu ni ibyaha. Ngo ibyaha nibyo rubori rw'urupfu. Gute rero? Kandi amategeko nizo mbaraga z'ibyaha, kandi imbaraga z'ibyaha ni amategeko. Reka turebe bavandimwe, urubori nari musobanura urubori urwo ari rwo. Iyo uruki rukuriye, ikibazo si uruyuki, ruduhereza ubuki, abantu baranazorora, ariko ikibazo ni urwo rubori rusigara muri wowe rukurya. Rero uburibwe, mu byumve, bw'urupfu, iterabwoba ry'urupfu rishingiye mu kuba umuntu ari habizi neza ko afite umutimanama umushinza ko atera imbere y'Imana 100%, kandi Imana itazigera yemera ko umuntu ujya mu ijuru, umuntu ujya kubana nayo, murabyumva, azaza afite icyaha. Ubundi cyo niho ikibazo kiri, aho niho bikomerera. Bya bindi Abaroma 2 bavuga ngo buri muntu Imana yamuremanye amategeko yayo mu mutima we. Reka some mwumve, haravuga ngo igice cya 2 cy'Abaroma, haravuga ngo bigaragara ko n'abadafite amategeko bafite Imana yabanditse mu mitima yabo amategeko, apana amategeko yanditse ku bisate. Ahubwo bigaragara ko buri muntu wese yaremwe afite muri we umushinzacyaha ku mutima nama umushinza ko we n'Imana hari bafitanye ikibazo. Reka nsome mwumve, aravuga ngo abakoze ibyaha bose batazi amategeko bazarimbuka badahowe amategeko. Kandi mwibaze, abakoze ibyaha bose batazi amategeko, mwibaze, ntago bazi amategeko ariko bati bazarimbuka. Abakoze ibyaha bose batazi amategeko bazarimbuka badahowe n'amategeko, ariko bazarimbuka n'ubundi. Kandi abakoze ibyaha bose bazi amategeko bazacirwaho iteka ry'amategeko. Abapagani badafite amategeko y'Imana, iyo bakoze iby'amategeko ku bwabo baba bihindukiye amategeko nubwo batayafite, bakagaragaza ko umurimo utegetswe n'amategeko wanditswe mu mitima yabo, ugahamwa n'imitima ihana ibabwiriza, igafatanya n'ibitekerezo byabo kubarega cyangwa se kubaregura. Abavandimwe mwumva iki kintu Paul avuga, Mwuka Wera avugira muri Paul akavuga ngo mumenye iki ngiki. Aravuga ngo burya hari ikintu cyitwa icyaha. Icyo cyaha nicyo rubori rw'urupfu, nicyo kintu gituma urupfu rutera ubwoba, nicyo kintu gituma, murumva bavandimwe,
abantu bose urupfu barukwepa. Buriya ikintu kizaguhamiriza ko abantu batinya urupfu ni amagambo bavuga adafite n'icyo asobanuye, bakayashyira kuri guru hejuru kuri status, rest in peace, rest in peace, rest in peace. Ayo magambo yawe wibwira ko atanga iki, yongeraho iki? Vugisha ukuri. Uretse ibintu byo kwitera ikinya no kwiyorohereza no gushaka kwiyoroshya, kwambara imipira isa iriho ifoto y'uwapfuye, gushyingura umuntu mu gitaka no kumushyira mu makaro, niki byongera? Rest in peace yawe yongeraho iki? Ariko biriya byose ni amatakirangoyi. Abantu baba bagerageza kugira kubyoroshya kugira ngo barebe ko nanone ntabwo twavuga ko ari bibi cyane, reka tugerageze dukora akantu katwereka ko nibura dushyiremo inyoroshyo. Ariko si byo bavandimwe, ni ikimenyetso cyo gutinya urupfu. Niyo mpamvu abantu benshi batinya irimbi. Niyo mpamvu amafilime ashaka kwerekana iby'ubwoba yajya kwerekana ibintu by'inzoka cyangwa by'abadayimoni cyangwa by'abapfumu akajyana mu irimbi. Mwari mwabona ajyana mu kabyiniro cyangwa akajyana muri stade y'umupira w'amaguru hahandi abantu bajya gushakira iminezero, oya, cyangwa mu bukwe, oya. Barabizi ko umuntu, n'abakinnyi ba filime barabizi ko umuntu icyamuhahamuye ari urupfu. None ibyanditswe byari biratubwira ngo ikintu kiri mu rupfu gituma abantu bahahamuka ni uko ari abanyabyaha, ni uko bafite amategeko y'Imana yabashyize mu mitima yabo. Ayo mategeko akaba ashinzwe gukora umurimo wa RIB, kubwira abantu bati wowe urabizi neza ko tuzi amategeko yanjye, rero kandi urupfu niruza bizaba birangiye, uzaba ugiye mu rubanza. Murabyumva bavandimwe? Icyo nicyo kigira urupfu ikibazo. Rero hepfo nitujya kujya hara kuri 57 turaza gusanga icyo Paul arimo avuga. Aravuga ati bavandimwe, ikintu Kristo yakoze yaje kugira ngo iki cyaha mu byumve agikura amenyo, bityo n'urupfu abarwambuye urubori rusigare ari nkuko wahura n'umuntu akagufatiraho pisto ya cya gikinisho cy'abana bakinisha. Ntabwo wagura pisto yica ngo uyihereze umwana, igikinisho nicyo bamuha akajya gukina n'ababyeyi cyangwa n'abana bagenzi be, noneho yakigutunga ugaseka mugakina kubera ko ubizi neza ko kiri ari igipupe. Cyangwa ni nk'ahantu wasanga ugasanga bashushanyijeho igishushanyo cy'intare, ntabwo wakwikanga, ntabwo watinya guca mu nzira kuko hari igishushanyo cy'intare. Cyangwa se ibyo ni kimwe mu cyerekana nyine ko rero arashaka kubihuza. Aravuga ati ibyaha nibyo rubori rw'urupfu, kandi imbaraga z'ibyaha ni amategeko. Amategeko aba imbaraga z'ibyaha gute? Bava rimwe rajya ku kintu nacyo tukirebe. Twari tumaze kureba ukuntu ibyaha ari rwo rubori rw'urupfu. Ni ukubera ko ibyaha ni mu buryo, reka mvuge mu buryo bubiri. Ni uko bwa mbere ikinjije urupfu mu isi ni icyaha. Murabizi nyina mu mubare wa 512 haravuga ngo icyaha cyazanywe n'umuntu umwe mu isi ngo nacyo kizana urupfu. Ni ukuvuga ngo urupfu rwinjiye mu isi bitewe n'icyaha, maze rero ubwo ruba rubaye umwami, rutwara abakene, rugatwara abakire, rutwara abasabiriza, rugatwara. Biragutangaza. Murebe namwe mutekereze mu mitwe yanyu, mwibaze abasirikare b'abajenali bapfuye muri iki gihugu cyacu, wenda tuvuge guhera mu 2015. Mwibaze abayobozi bagiye bapfa bakomeye, ariko muzareba musange ugiremera cyangwa ujya hano usanga usabiriza aracyariho. Ariko noneho uzasange nanone wibaza abasazi bapfuye muri karitsiye, yaba umusazi w'iwanyu yarapfuye, yaba umwana muto arapfa. Nujya gushyingura ujye ureba irimbi. Iyo ngezeyo njya kureba amatariki, ugasanga baranditse ngo akana kavutse ku itariki 5 z'ukwa 5 2020 gapfa kuri 5 z'ukwa 5 2020. Uyu ni umwami, iki ni ikirura kimira bose. Bibiliya iti gikomoka ku cyaha. Ariko si icyo gusa, urumva ko ikintu cyabyaye ko urupfu rugera ku bantu bose ni uko bose ari abanyabyaha. Ariko si aho gusa, n'igituma abantu batinya urupfu ni ukubera ko bazi neza ko ari abanyabyaha. Bazi neza ko ari abanyabyaha mu maso y'Imana, ibyo kandi bazi neza ko atari ko bakwiye kuba bameze. Bityo rero kuko urupfu rurangiza amahirwe yo kuba bahindukira, urabyumva,
ntabwo bashobora kurutinyuka. Ntabwo bavuga nka Paul kuko yari amaze kwizera, kuri we noneho gupfa bihinduka kujya kuruhuka agasinzira, akavuga ngo gupfa bimbereye inyungu. Muri Zaburi haravuga ngo ibyiza mu maso y'Uwiteka no gupfa kw'abera be. Baba baruhutse imiruho n'imihati, baruhutse. Kuwizera gupfa birikoresha ngo arasinziriye, agiye kubana n'umwami, agiye aheza kurushaho turi. Kutizera rero ni akaga, ni akaga bavandimwe. Niyo mpamvu urubori rw'urupfu ari ibyaha. Niki kintu kimuruma, niki kintu kiri mu rupfu kirumana, ni urubori rwabyo. Ariko ki kwaba ari umunyabyaha. Yaba ari umukiranutsi, ari uwera n'umuziranenge mu maso y'Imana, ntabwo yakarutinya. Niba kakubeshye, abantu bifashisha iki? Baravuga ngo rega nta wagiye ngo agaruke. Kristo yaragiye aragaruka. Iyo uvuga ngo nta wagiye aragaruke, ukabigira nk'impamvu yo kumva abantu bagomba kuvuga ngo oya rero ubwo wigira ikibazo. Baba banga kwemera icyaha. Ubwoba bw'urupfu ni ikimenyetso cy'uko umuntu ari umunyabyaha mu maso y'Imana, ataza hajya. Bibiliya rero iti ariko imbaraga z'ibyaha ni amategeko. Gute rero? Niki nuvuga ngo gukomera n'uburibwe n'ububi bw'ibyaha bishingiye ku mategeko. Nuvuga ngo rwa rubori, murebe uyu murongo, rutuma urupfu ruryana cyane, rutinywa cyane, rushingiye imbaraga, gukomera kwabyo. Urumva, nuvuga ngo hari ikintu cyakuruma ukumva wabaye gakeya, ikindi cyakuruma ukababara cyane. Nyine murabyumva. Ivubi biri kuriye bitandukanye n'igihe scorpion yakurya, sibyo se? Ivubi birindiye bitandukanye n'igihe inzoka yanduma. Niki kintu kituma rero ubu buribwe bugenda bwiyongera? Bibiliya iti itegeko niryo mbaraga za rwa rubori. Gute rero? Ni gute itegeko ry'Imana rihinduka imbaraga zituma rwa rubori ruryana cyane? Impamvu ni iyi ngiyi. Reka mbasomere murebe bavandimwe mu Byanditswe Byera icyo bisobanuye mu Baroma igice cya 4. Amategeko y'Imana ni meza, niko Bibiliya yigisha, ntabwo ariyo kibazo. Ahubwo se ni gute ahinduka imbaraga za rwa rubori rw'urupfu? Bibiliya iti, reka manze nsome uyu murongo kugira ngo hatagira umuntu wibeshya ko turimo tuvuga ko amategeko y'Imana ari mabi. Haravuga ngo noneho amategeko ni ayera, ndetse itegeko ryose ni iryera, kiranuka kandi ni ryiza. Abaroma 7:12. Amategeko y'Imana ni ayera, arakiranuka kandi ni meza. Na Paul yarabivuze muri Timoteyo ngo amategeko y'Imana ni meza, ngo iyo umuntu yagenje uko amategeko yagenewe. None se amategeko araza guhinduka ate noneho imbaraga zituma rwa rubori rw'urupfu aricyo cyaha ziba nyinshi zikaryana cyane? Ikibazo ni iki ngiki bavandimwe. Nitusoma mu Byanditswe Byera mu gice cya 4 cy'Abaroma 15, ndashaka mwumve, haravuga ngo kuko icyo amategeko azana ari umujinya, ariko aho amategeko atari nta gicumuro kihaba. Mwumve bavandimwe aya magambo. Icyo amategeko azana ni umujinya. Yo ubwayo ni meza, aranakiranuka, ni na yera, niko twasomye. Ariko icyo azanira umuntu, kubera iki? Kubera ko umuntu ari umunyabyaha, ni umujinya w'Imana. Murabyumva? Icya kabiri, ngo aho amategeko atari nta cyaha kiba gihari. Niyo mpamvu uzabona abigisha ubuntu buva ikuzimu, ubuntu abavandimwe bakunda kwita ubuntu buciriritse, ni demonic grace, ni ubuntu bwa Satani, bw'abadayimoni. Bashaka ko kwerekana ko amategeko y'Imana ari mabi ntihagire uyareba. Kubera iki? Kubera ko yahari abashinze ibyaha, abereka ko ari abanyabyaha. Paul ariko yaravuze ngo we ni imbata y'amategeko y'Imana mu mutima. Uwizeye wese aba ahindutse imbata y'amategeko y'Imana mu mutima. Icyo nuvuga ngo amategeko twaze tubyiga, amategeko aba ahindutse the rule of life, ntabwo ari the way of life. Bavandimwe nagira ngo tujyane hano rero. Icyo navugaga, amategeko ahinduka ate imbaraga z'ibyaha? Ahinduka ate igitanaga, igikomeza, igituma bwa buribwe bwari ubw'inzoka, bwari ubw'ivubi buhinduka ubw'uruyuki, bukava ku bw'uruyuki bukaba ubw'inzoka, bukava ku bw'inzoka bukaba ubwa scorpion.
ni gute itegeko rigenda rizamura uburibwe buzanwa na rwa rubori ari rwo ruganisha ku rupfu, rubyara urupfu. Bibiliya irimo iratubwira ngo impamvu nuko amategeko y'Imana ari yamenyekanisha icyaha kandi ahari nta cyaha kiba gihari. Bisobanuye iki? Bisobanuye ko ndamutse nafite amategeko y'Imana mu mutima wanjye, mutima nama, kuko Imana yashyizeho amategeko, simbe nanayafite nyazi yaranditswe, nta cyaha niyiziho. Kandi koko nibyo. Ni ukuvuga ngo batarazana ziriya kamera zifotora Sofiya, ntabwo byari ikosa kwiruka ku muvuduko kamera zifotoreraho. Mu byumve, mu Rwanda batarakuraho itegeko ry'uko umuturage yemewe gutunga imbunda, ntabwo byari ikosa. Ariko itegeko rije, iyo urenzeho ukayitunga uba ukora ikosa. Mu byumve, ni ukuvuga ngo itegeko ridahari, nk'ubu habaye itegeko tutemeye kuba turimo kwiga Bible study muri aya masaha, twabikoraga mbere ntibyari icyaha, nta nubwo umutima wacu wadushinzaga, nta nubwo n'uwadufata agiye kuduhana twakumva turenganya. Ariko mu gihe bashyizeho iryo tegeko tukabikora, umutima uba uduciye urubanza. Ibyo rero bivuze iki? Bivuze ko amategeko yaje amenyekanisha icyaha, nubwo cyari gisanzwe gihari ariko arakimenyekanisha, noneho bikabyara umutima ushinza wa wundi wagikoze. Bavandimwe mu cyumve, uwo rero yapfuye kubera ko aba yiziho icyaha. Murabyumva? Kubera ko amategeko yakimuhamije, bitandukanye n'uwapfuye atiyiziho icyaha, kubera ko amategeko atarahari ngo akimumenyekanisheho. Ni ubwo buryo rero amategeko ahinduka imbaraga za rwa rubori. Ni ukuvuga ngo wa wundi watinyaga gupfa gusa, wenda azi ko icyaha afite ari ukubeshya, urumva ko byoroshye, yumva ko byoroshye, nubwo ubwabyo bitoroshye, ariko noneho ukamwongeraho ko anikunda, ari n'umusambanyi, ari n'umwicanyi, ibyo byose biragenda bikamuhahamura. Niyo mpamvu rero ni ukuvuga ngo ubukare bwa rwa rubori bushingiye mu kuba umuntu yamenye ko yifiteho bya byaha. Icyo rero tumanutse gato rero bavandimwe, tumaze gusobanura icyo, reka turebe rero ahantu umuti uri. Ngo ariko Imana ishimwe iduha kunesha kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Bavandimwe, nagira ngo ikintu mugitekerezeho. Tugaragarijwe ko umuntu wese wavutse avuka ari umunyabyaha. Tugaragarijwe ko ibi byaha ari byo rubori rw'urupfu. Tugaragarizwa ko ibi byaha biterwa umurindi n'amategeko y'Imana. Rero Imana itariko hari uburyo nashyizeho nkwiye gushimirwa. Impamvu nagavuga ngo cyokora pasiteri ashimwe kubera ko ambatiza icyaha kikamvaho, urubori rw'urupfu rukamvaho. Oya, Imana ishimwe kubera iki? Imana ishimwe iduha kunesha, ntabwo ari iduhemba kunesha, iduha kunesha kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Gute rero bavandimwe? Mwumve iki kintu. Imana ishimwe kubera ko ku bwa Kristo iduha kunesha. Ni ukubera iki? Ni ukubera uku kuri ibyanditswe byera byaduhishuriye. Uku niko gukizwa rero. Ni uguhabwa kunesha, ukanesha icyari kuzaguteza kuribwa n'urupfu, icyari kuzaguteza kurimbuka by'iteka ryose, ibyari gutuma wowe n'upfa, ibyawe uba ugiye habi haruta ahandi, aho kugira ngo ubusinziriye uzazukire guhabwa ubwiza. Bibiliya ivuga ko icyazanye Kristo ari iki ngiki, ngo Imana yaradukijije iduhamagara guhamarwa kwera, itabitewe n'imirimo yacu, ahubwo ibitewe n'uko yabigambiriye ubwayo no kubw'ubuntu bwayo. Twaherewe muri Kristo Yesu uhereye kera kose, ariko ubwo buntu bukaba bwarerekanywe no kuboneka k'umukiza wacu Kristo Yesu, wahinduye urupfu ubusa akerekanisha ubugingo no kudapfa ubutumwa bwiza. Wahinduye urupfu igishushanyo cy'intare, wakuye amenyo urupfu akarugira uruyuki. Urabona uruyuki ruriye umuntu ruba rutakaje urubore rwarwo. Niyo rwakongera rukakuzaho ntabwo uba ukirutinya, rupfa kuba rwakurumye. Ibyo murabizi. Bibiliya rero iti Kristo yaraje, mu byumve bavandimwe, yica urupfu. Ni ukuvuga iki? Yaraje abaho ubuzima bwose twasabwa kubaho, arangije yinjira mu rupfu kugira ngo arwice.
ni ukuvuga ngo umunsi Kristo yazukaga, nibyo Pawulo arimo atubwira hariya mu Bakorinto ba mbere 15, yari ahinduye urupfu ubusa. Bigenze bite? Kubera ko urupfu rukomoka ku kuba turi abanyabyaha, Kristo yaraje yishyiraho ibyaha byacu. Murabyumva? Ni ukuvuga ngo rwa rubori rwari kurya umuntu, Kristo atega umubiri we, rurangije rwa ruyuki ruramuruma. Ubwo urubori ni ibyaha, uruyuki ni urupfu. Mubyumve, urubori ni ibyaha, uruyuki ni urupfu. Rwa ruyuki rero arirwo rupfu rwarajwe rudwinga Kristo. Mubyumve bavandimwe, rumaze kumuruma rusigamo urubori rwarwo muri Kristo. Rumaze kumusigamo urubori, rugenda ruduhira rutagifite urubori. Niyo mpamvu ku b'uyu munsi abizeye iyo apfuye abasinziriye. Ntago rwa rubori byaha byakabaye bituma gupfa kwe bisobanuye ko ari imbutse, ntago rugihari ku bwa Kristo Yesu. Nujya ubitekereza, ujye utekereza urubori n'uruyuki, nurangiza umenye ko uruyuki ari urupfu, urubori rwarwo ari ibyaha. Kristo yaje noneho ibyaha abyishyiraho, arahanwa mu cyimbo cyacu. Bavandimwe mubyumve, umwizeye rero kuri we rwa rupfu ruba ruhindutse ubusa, ruba ruhindutse rwa ruyuki rwatanze urubori rwarwo, kandi rugira rumwe rudashobora kugira urundi. Ndagira ngo icyo kintu mu gitekereze bavandimwe kuko kiri. Ni ukuvuga rero iyo tuvuga ngo Kristo yaradupfiriye, tuba dusobanura iki? Iyo tuvuga ngo twarakijijwe, tuba dusobanura iki? Kandi ibi bintu niba utabizi, utabyizera, ntabwo ukijijwe. Niba utazi neza ko, bavandimwe mu byumve, urupfu ari nk'uruyuki, ibyaha ari urubori rw'urwo ruyuki, hanyuma Kristo akaza rwa rubori rw'uruyuki. Uruyuki ni urupfu, urubori rwarwo ni ibyaha. Ibyaha noneho bikaba byaragiwe kuri Kristo, akabihanirwa, akishyiraho ibyaha byacu, akakira urubori rwa rupfu. Urupfu rugasigara ari rwa ruyuki rudafite icyo kurumisha. Ariko kutarizera rero, ibyaha bye biracyamuriho. Niko Yohana yanditse 3. Aravuga ngo uwizera ngo ahabwa ubugingo buhora, ngo abavuye mu rupfu agiye mu bugingo, ngo ariko utizera umujinya w'Imana umugumaho. Kubera iki? Ibyaha bye biba bikimuriho. Gukizwa ni iki? Kwizera ni iki? Gukizwa nuko wizera ko Kristo yaje ku isi, kumvira kwe kukakubarwaho, Abaroma 5:19, kutumvira kwawe kukamushyirwaho, ariko rwa rubori, bityo kuri wowe ukaba uhawe ubugingo buhoraho ukiriho. Kugupfa kuri wowe akazaba ari ugusinzira, akazaba ari umunsi mwiza kurusha kubaho. Abatubanje bajya bavuga ngo gupfa ku munsi ni umunsi wa graduation, iwe ni umunsi wo kuminuza. Murabyumva bavandimwe? Tukibaza ko kuko kuri turakuzi, cyangwa turacyateraganwa hirya no hino abizeye n'imyigishirize y'uburyo bumwe no kwizera guke kwacu. Bavandimwe, ngibyo nguko uko Kristo yatubereye umukiza. Yaraje yishyiraho ibyaha byacu, ari rwo rubori rw'urupfu. Ubwo aba yambuye urupfu imbaraga zarwo. Ikindi, ya mategeko yari imbaraga z'ibyaha, nayo isano y'uwizeye nayo irahinduka. Umuvumo wari uri biravuga Kristo yahindutse ikivume. Abagalatiya 3:10, ngo ku bwacu, ngo afata umuvumo w'amategeko, za mbaraga za rwa rubori nazo arazidukiza. 3:10, abiringiye imirimo itegetswe n'amategeko bose ni ibivume, kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese udahirimbana ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko. Murabyumva bavandimwe? Arakomeza akavuga ngo Kristo yahindutse ikivume ku mategeko. Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko, ahindutse ikivume ku bwacu. Kristo yahindutse ikivume ku bwacu. Kristo yatwaye rwa rubori, ari byo byaha by'abizera, ararumujyamo. Nicyo Bibiliya yita ngo umukiranutsi abarizwa abakiranirwa, kugira ngo atujyane ku Mana. Gukizwa rero nicyo. Rero umuvandimwe uraho, cyangwa uzumva iyi audio, niba utazi neza ko gukizwa bisobanuye gukurwaho umujinya w'Imana, ugakurwaho umuvumo w'amategeko, hanyuma ugahabwa umutima mushya, ukaba umwana w'Imana, kuri wowe urupfa akaba ubizi neza ko ari umunsi wa graduation. Abizera bamwe batinya uburyo bazapfa, ntabwo batinya urupfu bwarwo. Murabyumva? Nkuko nyine ugiye kwa muganga, ntabwo utinya umuti bari bugutere wakuvura, ahubwo utinya ububabare buturuka muri process y'ukuntu uri buterwa urushinge. Murumva bavandimwe, gukizwa rero nibyo.
nuko umuntu yizera Kristo, Imana ikamuraho gukiranuka kwa Kristo, akaba ari uwera n'umuziranenge mu maso y'Imana, ibyaha bye byose bikaba byamukuweho. Aribyo bisobanuye ko rwa rubori rw'urupfu rwamukuweho. Uwo muntu akaba abizi neza ko igihe azapfira azaba agiye kubana na se mu ijuru, azaba atashye, azaba asinziriye, azaba agiye guhabwa ubwiza. Naho rero utarizera ibi ngibi akaba akibwira ko gukizwa ntaho bihuriye n'ibyaha, ari ugukora neza akavugana n'Imana mbabarira, uwo muntu ni umwanzi w'Imana. Niko birivuga. Bibiliya ivuga ngo niba utemera ibi ngibi, Yohana 1:5, ngo ubwo uba wise Imana umunyabinyoma. Ngo guhamya ko abantu turakwemera, ngo ariko ngo guhamya ko Imana kuki tutakwemera. Ngo Imana ibyo ihamya ni ibi, ngo nuko yaduhaye ubugingo buhoraho, nuko yadukuyeho urubori rw'urupfu, nuko yadukuyeho ibyaha muri Kristo Yesu. Ngo ufite uwo mwana afite ubwo bugingo buhoraho. Ufite uwo mwana urwo rubori rw'urupfu rwamuvanyweho. Ufite uwo mwana afite kuzahabwa ubwiza. Kugupfa kwe ni ugusinzira, gukizwa nuko. Ubu Kristo nubwo Bibiliya nicyo yigisha kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe. Kristo niko yavuze, yaravuze ngo ibyanyanditswe mu mategeko ya Mose, mu byahanuwe muri za Zaburi, ibiki ko nkwiye kuza nkababazwa, Luka 24. Hanyuma kubabarirwa ibyaha no kwihana bikabwirizwa mu mahanga, uwizeye ibyaha bye bikamukurwaho, kumvira kwanjye kukamubarwaho. Bibiliya ni ikivuga. Kristo yaravuze ngo mu mategeko ya Mose, mu byahanuwe, mu ibyanditswe byera byose bivuga uwo nguwo. Mose nawe Paulo aravuga ati nta kindi nigisha usibye ibyo Mose yanditse n'abahanuzi, ko Kristo atazabura kuza akababazwa, urubori rukamujyamo, ibyaha by'abari mu isi bazamwizera bikamujyaho. Muntu rero utekereza ko gukizwa ari ukubatizwa, uri umupagani. Muntu utekereza ko gukizwa ari uko bazagushyingura pasiteri ahari, uri umupagani. Muntu utekereza ko gukizwa ari uko ufite membership. Mu Rwanda nabonye ejo bundi bakora ibarura ry'imibare, bagira hafi 12,000,000 zose ngo n'abakristo. Bahehe bokajya. Umukristo wa hehe? Umukristo utazi neza ko afite ubugingo buhoraho, ukivuga ngo ntawamenya bizaterwa n'umunsi wa nyuma, ntabwo ari byo Bibiliya yigisha. Abategereje umunsi wa nyuma bose, abategereje ukuntu bazapfa bose, abo ngabo ntabwo bizera. Abo ngabo ntibarakizwa. Gukizwa ubimenye ukiri hano ku isi. Yohana ati ndabandikiye kugira mumenye ko mufite ubugingo buhoraho mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana. Ibyo urabizi? Ntago ababyiringiye. Hari ukuntu bavuga ngo ke twese ni ukwizera, ngo nese hari uwakwiyaturaho ibi oya. Ni ukubimenya mu mutima wawe, nta rujijo ruhari. Umuntu utekereza ko gukizwa ari ibintu by'urujijo bidasobanutse, nuko atazi ibyanditswe byera, nuko adakijijwe. Gukizwa ni iki? Dukizwa umujinya w'Imana, tugakizwa umuvumo w'amategeko y'Imana. Bigenze bite? Kristo uwo muvumo umugiyeho, ntabwo ari uko tuba twujuje amategeko yayo oya, ahubwo kumvira kwa Kristo yari afite kukatubarwaho, kutumvira kwacu kukaba kwamubazweho. Ibyo nibyo wizera. Urabizi neza ko upfuye uyu munsi, uri mu muhanda ugenda, uri mu murima, uri mu ibarizo, uri mu isoko utandaza imineke, urabizi neza ko wahita ujya mu ijuru. Urabizi neza ko uri muri Nyungwe urinze umutekano, urabizi neza ko aho wapfira hose, uri kwa muganga, uri kuri moto, uri muri dushe, urimo kurya, urimo useka, cyangwa se hari abantu batekereza ko upfuye ucecetse urimo utekereza ku bijyanye n'ijuru, nabyo urimo usenga ikigirwamana, urema Imana mu mutima wawe, mu mutwe wawe. Bazi ko aribwo wajya mu ijuru. Sibyo. Ijuru utafite urindiriye ku munota wa nyuma ntaryo uzabona. Abantu bose barindiriye ijuru ku munota wa nyuma nuko batarifite, bazajya ikuzimu rero. Ufite ubugingo urabimenya none binyuze mu kwizera ibyo Kristo yakoze, ukabarwaho gukiranuka kwe, urubanza rw'ibyaha rwawe rukamujyaho. Bavandimwe rero, abamaze kwizera cyangwa bavuga ko bizeye, mbabaza ikibazo. Iki kintu cyazanye urupfu ku isi yose, aricyo cyaha, dukwiye gukina nacyo? Twigana Imana nk'abana bakundwa, muntu wizeye. Ibintu style zisi, kwambara wambaye ubusa abakobwa, abahungu naho ukaba wipfusha ubusa, waratwawe no gukunda isi no kurarikira ubutunzi. Biravanga urukundo rw'amafaranga ngo niwo muzi w'ibyaha byose. Twigenzure bavandimwe, tureke gukinisha ikintu cyoretse isi yose, ikintu gituma abana bapfa, abasaza bagapfa, icyaha. Bavandimwe rero reka miniraha, uwagira ikibazo yakibaza, hanyuma ndaza gutanga audio
muri gurupe. Umwami akomeze kubana namwe.